nabo batindeka kano baduka arangije nabo bajya kubashaka. Yesu nabasanga abanonya. Ndashimira Yesu ujya gushaka bazimiye. Nebaza Yesu anonya abo ababuze. Ndabasanga mu nzira bariho bagenda bitonganya. Nabasanga mu kubo bagenda ngabegorogonya. Umubwira mugenzi we omugagamba munne. urabona iyo batambye bacu bagukoreye. Uraba bakabona abafanye bacu. Umugabo waje afite imbabazi. Usajya yajya akagaburira abantu ibitsina. bagabura abantu. Agatubura amafi. Ngarete agakiza abarwayi. agahagurutsa ibimuga. agahumura impumyi. Gazubura bamusibe. ariko abatambye bene wacu bakabona banafe. barageza bakamwica. Bamarane bamwita. abantu ni abagome. Batemu. abantu ni babi. Babinyo. Yesu ngo agiye imbere yabo ahagarara ku muhanda. Yesu n'abateka amaso nayimirira kukubo. abasaba arifuti. Barifuti. umugabo wicisha bugufi cyane. Sajya yeto basanyyo. ngo barahagarara. Nebayimirira. bamuha rifuti. Nebamuteka mu bware. Yesu aricara. Yesu natura. bakomeza ibiganiro byabo byo kwitobanya. Sigara mu kunya kwawe. abatega amatwi arabumva. Ngabawuririza. arababwira ati ariko mwabagabo mwe b'abapfapfa. Nagamba tebe basajya muri basi. kubera iki mwibagirwa ibyanditswe. Wakimwerabire byawa. kuki mwibagirwa ubuhanuzi. Wakimwerabire byaramuwa. muhera kuri Mose. Natandikira ababwira ubuhanuzi n'ibyanditswe. byawandikirwa mu nabi. arababwira ati ntabwo byari bikwiye. Nagamba tebe cyane kisanga. nuko n'ubundi Yesu azaza agapfa. Yesu wakujyana n'amana. ariko ku munsi wa gatatu akazuka. Kuna kuba kusaba nafikira. abagabo rero bari bafite agahinda kenshi. Abasajja bari n'ennaku nyingi. nubwo barawuzuye imitima yabo. Enakejjudde emitima gyabwe. ngo bahindukirana Yesu. Ne bakyukira Yesu. bamubwira nabi. Ne bamugamba nga baramubwira ati mu by'ukuri. ne bagamba nti naye mwosi. ni wowe mugabo w'umushyitsi muri Yerusalemu. Ani musajja w'omugeni mu Yerusaalemu. utazi ibintu byabaye ku mwami wacu. Watamanya byaba ku kabaka waffe. ubwo si uravuga ibyo bintu. Kaakano bwe bamuli mugenyi ntabwo abagore bo muri twebwe. abagore bo muri twebwe. abakazi b'omufuba ntabwo bazindukiye kumva ye. tebakadde ku ntaana. bagasanga no kumwiba bamwica. basanga tanga n'okumuba bamufudde. uravuga ngo yazutse. Kaakano ogamba nti yazuukire. ngakomeza baganirira. N'asigala nga banyuka. avuga ku bimuvugwaho byose. Ayogera ku ebyo byali ngo bageze mu mazu. mu mudugudu. negenda mu kibuga. arababwira ngo ngenda asigara hano. N'abagamba nti nze ngenda kusigala ngo wano. baramuhendahenda. Ne bamwegayirira. aramubwira ati oya Bamugamba nti nedda. umunsi urakuze Olunaku kandi burije rwose. obudde busibye. ihangane tugumane hano. Kigumikiriza. ngo binjira mu nzu. Ne bayingira mu nnyumba. ngo bazana imikati. Ne baleeta emigaati. bamaze kuzana imikati. Ne baleeta emigaati. Yesu ngo barawufashe. Yesu n'agubaka. ngo barawumanyuye. N'agumenyaamenya. ngo arabahereza. N'abawa. arangije kubahereza. Bwe yamala okubawa. mbaburira aho ngaho. N'abuulira awo. ubu baritonda ku biti n'urushyi. Omu yava n'alukuba munne. aramubwira ati ariko reka nkubwire. N'agamba nti kankubuulire. uzi yuko ari umwigisha. Okimanyi nti gusa. uruti none se weho. Kaakati gwe. nawe akamukubita uruhu. Omulala naye n'akugamba. none se weho. Kaakati gwe. ntabwo wumvise tuganiriza. Obudde bwe yamaze ukuntu imitima yacu yahinduwe neza. bagaffe gyabadde musanyufu. igihe yavuga ntabwo wumvise ukuntu imitima yacu Yesu nga kikakubira. yari iherereye igungwe neza. Tewawulidde abadde emirundi nga ngo mikamu. bahita bahaguruka Ne bayimuka. berekeza i Yerusalemu. Ne bagenda e Yerusaalemu. ngo basanga abigishwa nabo aho bari. Ne basanga abayigirizwa nabo ngo bari mu gitaramo. nabo nga bali mu babwirana ngo yazutse koko. bagamba nti yazuukidde ddala. yazutse koko. Yazuukidde ddala. noneho ngo barababwira bati reka da. Ne bagamba nti nedda. mwe muceceke tubabwire. Musooke musirike mbabulire. twarimo duhunga tugenda. Twabadde tudduka nga tugenda. yagusanze natwe mu nzira. Natwe yatwesanze. natwe yagusanze. Natwe yadusanze mu kiro. akubwire haleluya. Nakubwire. buriya muzi ibintu byabaye
ibintu byavuse ubwike hari ibintu bihurirana warwabite bisimana noneho byakurirana yabisimana bikabyara umuriro nyabikoko umuriro reka mubwire ntabwo umuriro mariya umunsi ajya mu rukiko kwa elizabeti mariya ekisera kyegenda kulaba akubitanye na mubyara wa elizabeti we yasimana elisabesi ngo bahanahanga ne bawanahanga haleluya Haleluya. ngo bakimuhanahanga ewewawa inda nazo ziruzuzwa embuto nazone zikiranga zitangira kumvira embuto naziruka noneho ngo elizabeti elisabesi ahita ajya mu mwuka w'ubuhanuzi ahita ajya uriya umva nkubwire ntabwo umuriro humura nawe hari igihe uzahanura nawe warimo ekisera cyo kurabura ibi biterwa kiva biterwa kisinzira kuko elizabeti kuba elisabesi ntabwo yari asanzwe ahanura batarakuranga ariko umunsi mariya ahura nawe nawe ntabwo mariyamu bagenda bagahoberana nebahabwa niba abana mu nda barabyinnye abana mu mbuto babasimuka ntibazima elizabeti yumvira umwuka w'ubuhanuzi elisabesi nawe bati aramubwira ati ni ukuri navuga amata mazima kabiri nyizihirwe sinabamba kristo kuko mubitanye na nyina w'umwami wawe mubitanye na nyina w'umwami Imana yanjye sinyange n'emana wakatonda wange ikintu gitangaje ekyewunyisa erega n'ibyangivuga byose bayibuli teyogera byonna na mariya nawe yarahungaga ne mariyamu naye kuko yacuye yari afite ikibazo naye yalina obuzima yali mukudduka haleluya amina hanyuma rero muri iryo jambo ry'ubuhanuzi mu kigambo ky'obunara nawe umutima urongera urahumura n'omutima nagwo ne gukakkanywa abihuza n'ibyo marayika yamubwiye n'abigattagatta ne malayika bye yamugamba aravuga ati koko ibi bintu ni ukuri n'agamba nti bintu bino mazima yumva umutima we uraguwe neza omutima gwe ne gukakkana n'abutereere ariko reka mbabaza ekamba buuzi by'ukuri ushaka guhura na yesu amazima gali oyagala kusisinkana yesu nawe uhure na yesu naawe osimaane yesu haleluya amen yesu akusisikana yesu ahure naawe abere n'ebyatuusa mu bulamu bwo agirira ebigula mu buzima bwawe atuusa embeera z'obulamu bw'ebitabo ebibibere y'obuzima bwawe haleluya amen haruguru yavuze ngo aza kugira ukundi kuntu omuyimba omuyayemana alitufuula ekirala iyo mwahuye hari ukuntu akugira bw'osinga na yesu ayina engeri gyakufuula haleluya amen murahura akagusiga ugacya bari mubi osinga na yesu n'akusinga ng'ogirira nga bali reka mbabwire gamba buulire umva kubulire aruti asiga ebizigo byonna yesu asinga amafuta yose aruta amafuta yose oba musisikanye iyo umusaze akusiga n'obeera kiriya aramusinga ukabeera verikiriya haleluya haleluya kasita yesu akusisikana yesu iyo muhurire nga wawirwa ekigambo bakutandika kukuwa ekigambo iyo wali warabuze ijambo abuha ijambo haleluya obuzibu bunene bwonga butusumbuwa egihe nakyo kiratugendanira haleluya mu kitundu ky'okunanga mu ngida yokana igice cya kane ng'asisikanye omukyala muzibu yasanze maraya haleluya amena n'amugamba nze ndina amazzi g'obulamu aramubwira ngo njye mfite amazi n'amugamba amazzi ago neetaaga aramubwira ngo njye ntabwo nyashaka n'amugamba genda uleeteebwaho mbawe mwenna aramubwira ngo ngenda usa n'umugabo wawe musa n'amugamba n'umwese nze sindina omusajja aramubwira ati njye ko nari mufu ko n'amugamba yogenda amazima nyabo aramubwira ngo uvuze ukuri amazima matuufu tolina ukuri ko ariko ntabwo ufite bataanu b'obadde nabo ariko abagabo batanu wari ufite naye abakyala bano wabibye ku bagore bagenzi bawe haleluya n'oli gye basuze naye n'umugabo wararanye na buri joro n'oyo wamubye ku muno nawe wamwibye ku mugore wawe mugenzi wawe mukyala n'awulira ng'ebintu bitabuse umugore yumvise ibintu bibi n'amubuuza naye amazima
kumbwire yewe mashyamba twari kubizi wowe Yesu twari kubizi ikigambo kitugambanye yamanye ibintu bye twese niwe umenya ibintu bihishe Yesu namugambanyamo Yesu aramubwira ngo Yesu ngo kumbwira ni njyewe uvugana nawe yego umugore ntiyasigaye Yesu yari yirukanse ngasakuza aragira ngo muze murebe umuhanuzi ibyanditswe byamuvugaga ko genda ndamubonye turahurira abantu barahurira abantu barahurura iyo dusomye ubutumwa bwiza bw'abantu Yesu yatangiye kubwiriza ubutumwa arababwira umuntu wese umwizera ntabwo n'uruhagazamo isoko y'amazi y'ubugingo yatangiye kubwiriza yakijije abarwayi yabahaye imbohe muri urwo teraniro n'abatambyi bahise bakimenya bohereje barimo kubwiriza abasirikare nabo bari baje kumufata ubutumwa bwiza burakoreshwa n'abasirikare nabo batangiye kumva ubutumwa bwiza afande arahaguruka ahamagara abasirikare arabwira ngo tugende tuva hano uyu mugabo ni mwiza ntawe usa nawe aragenda bababajije raporo uko imeze afande aravuga ati mukuri umugabo twamubonye nawe nta mugabo n'umusabira mu mwiza nagusengera gusana muwe n'umugabo wita Yesu Lazaro amaze iminsi no mu mva arapfuye Yesu ngo amaze kuhagera bari gucunamo Yesu mu cyunamo Yesu ahageze Mariya aramwegera aramubwira ati iyi babarura aha musaza wanjye ntabwo aba yarapfuye Yesu aramubwira ni jyewe umuntu wazazumba aramubwira ati wapi izere amina Yesu abaza aho bamuhambye bamutwaye kumva aravuga ati mukureho ibuye sinagarimwe barishije urikureho ukureho ibuye hari ibintu abantu badushizeho nawe ubwo mungu uzahura na Yesu bazamukuraho ibyo badushizeho bazamukuraho
Yesu naragira. Yesu arategeka. Nagamba Lazaro. Aravuga ngo Lazaro sohoka. Lazaro nafuruma. Lazaro arasohoka. Naenda mukufuruma. Ariko mu gusohoka. Bari bamusibira no mu ngoyi. Bari bamufunze n'imitima. Arababwira. Nengo yizo mwamusibisa mu ngenda. Mwamusingiye. Mwamusumura. Uyu mufunguro. N'abagamba mu muwegera bye. Aravuga ati mu muhe byo kurya y'ibiro. Tugenda kumaririza. Tugiye kurangiza. Reka tube mu Luka. Reka twongere tudemo dusome mu Luka. Haleluya. Luka musanvu. Luka igice cya karindwi. Ndasoma mu Runyarwanda gusa tujye tugenda mu maso. Arasoma mu Runyarwanda namwe mwisomere. Igice cya karindwi guhera ku murongo wa 12. Musanvu 12. Wagezeyo? Watuse wo. Ucunguze uburyo mwebwe igihe cyagiye. Gwenda yisaba ubufunze kuri wo bote. Aravuze ngo ageze hafi y'irembo ry'umudugudu ahura n'abikoreye ikiriba. Wari wapfuye yari umwana w'ikinege kandi nyina yari umupfakazi. Abantu benshi bo muri uwo mudugudu bari bamuherekeje. Umwami Yesu amubonye amugirira imbabazi, aramubwira ati wirira. Yegera ikiriba gikoraho. Abakikoreye barahagarara ati muhungu ndagutegetse byuka. Wari upfuye arabaduka atangira kuvuga. Yesu amusubiza nyina. Amen. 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 Ndinginga Imana mu mutima. Nimukwegerera Katonda mu mutima. Kandi mbabari. Kama nsonyiwe. Kandi yumva gusenga kwanjye. Ahurira gusaba kwa. Turi muri iri teraniro. Gatuli mu service no. Turi muri iri teraniro. Gatuli mu service. Imana imbabarire. Katonda nsako. Uhure na Yesu. Usimane Yesu. Kandi niba wari warahuye nawe. Wabatanga wari wamushimana. Yongera kwiyereka mu Agupta. agira imisa yidakwiriye. Waba wakintu cyakuraga. Haleluya. Amen. Bitewe n'umwanya urimo. Akusinzira agasera ko. Bitewe n'igihe uri guhitamo. N'ikisera mwoyita. Yesu aze muri icyo Yesu gihe. aje n'icyo kisera Yongera agusure. Adema kucyarire. Yongera ahure nawe. Adema simane nawe. Uyu mugore Mucyarono ngo yari umupfakazi. yari na mwandu. Umugabo we yarapfuye. Bawe yari yafa. Kandi ngo yari afite umwana w'umuhungu. Ayari na wabure. Umuhungu w'ikinege utagira uwakora. Omwana wamata inamudako. Ibi ntabwo mubyumva mwebwe. Bintu bino temubiburira. Ababyeyi ntabwo mubyumva. Basabye temubiburira. Umuhungu w'ikinege Omwana wamwe yari yazara umwana. utagira uwa kabiri. Abo kubiri. Se w'umwana yarapfuye. Atawe mwana ngo Muri yari. make ni uyu mwana ni we nyina acungiraho nta wundi. Umwana na mama we gwaje. Wamuteye mu gitondo. Wacha kumacha. Umugore asanga umuhungu we yapfuye. Ate nasanga umwana we nayo yapfuye. Abantu barahurura. Abantu nebakumwana. Baza kumutabara. Nabagiye kumukungubagara. Bateranye nawe mu mubabaro. Bayimirire nabo munakuya. Baravuga ati byose ni wahandi. Nibagamba ati yona Tujye kumushyingura. katumuzingi. Ngo bikorera impetso yari he bamushyira mu mpetso baramutwara. Amuteka mu musange betika. Ngo bari mu nzira bajya gushyingura umwana. Naye kuba bagenda kusika. Siga ahantu Yesu yamuboka. Simanyi Yesu ayakubutuka. Nawe ngo yari muri iyo nzira yite. Naye yari mukulombe. Abona bajya gushyingura. Nasingana bajya bakusika. Buri muntu wese arimo ibyiyumvo. Buri muntu yananga. Yesu ahuye nabo. Yesu yasigana nabo. Yitegereza uwo mugore. Yategereza mukarere. Amarira yawe. Ngo kukara kundi. Amagende haramukoma. Yamusimana namukora. Amubwira ngo wabya. Agama tumukazi. Oya wirira. Paka. Reka kurira.
yayikwatako n'abari bayihetse abandi bagetuse bayishyira hasi nibateka wasi. Amen. Akuburire hari abari baguhetse ariko bagiye kugushyira hasi. abandi bakwetuse naye bagenda kuteka wasi. Akuburire hari igihe abantu bagushyira mu ngobyi ya byararangiye ekisera kyebakutera mu ngozi wowe nebagamutorwe byararangiye yakwa nta kigishobotse tacyasobora bakubwire naye bwakuburire no mu ngobyi ya byararangiye nemusigosi yacagwa yesu wake nagikwatako beyamaririza namaze kuyikoraho beyamara kwatako ahamagara wa muhungu nayita omuvubuka aramubwira ngo mwana wa nagamba ati mwana wange byuka zukuka. umuhungu ngo arahaguruka omulenzi nasituka. Amena. yesu ngo amufata ukuboko Yesu namukwata omukono amusubiza mama wiwe namudiza maama we. haleluya ngo bari bagiye gushyingura mubadde bagenda okuziika yatahanye na mama yigenza naddayo ne makubo gayetambuza nshuti yanjye mwene data mukwano gwange w'oluganda sinzi ibyo uri kunyuramo simanyi biki byoyitamu sinzi ibyo wahuye nabyo simanyi bye wazima ntabwo mbizi ngo byiguhetse aho bari kugutwara simanyi engose naye kankubulire umva nkubwire kankubulire umva nkubwire kankubulire aho ibyo baguhetse n'ibyari byo bye bakuweeseemu byonna byonna aho baba baragushyize ahariho oba bwe bakuteeka wonawona niba ari mu ntara bagushyize oba mu ntaana bwe bakuteeka niba barakumanitse mu biti oba bakuwanika niba baragutaye mu mazi oba bakusuula mu aho maaso bagushyizemo wonawona bwe ndagira bakuteeka ngo uhure n'umwami w'abantu niba ari mu bitatu umanurayo niba ari mu mazi agukurayo niba ari mu mba agukurayo umubwire abantu ni abagome hari igihe baguhanga ukiri muzima bakagushingura ukigenda ariko baragushingura bigasaba n'izina rya yesu asubire bagutabure kura na yesu singwana yesu i kigali ekigali hari umugabo wagiye gusambana oba omusajja yekwenda mugenzi aragenda arasambana n'ayenda inda yifata umugabo we malaya n'akwata omusajja we irabutwara n'amukwata imutwara mu nyanja n'amutwala mu nyanja iramutongera n'abwatulako ebigambo umugabo yaje kuri maraya akaba ari muzima omusajja bagenda ku malaya n'aba mulamu ariko ku mugore we wapfa naye eriyo mukyala we sekibote ariko umugore we yasengaga oye mukazi we yali musaba ajya muri kasolike kwa pasiteri n'agendewo okusoma mukazi ariko we hari igihe kimwe naye waliwo ekiseera barimo basenga imana bali mu kusaba imana irabihishura mukama n'agikuba iravuga ngo bamutaye mu nyanja ya tanganyika isuula mu nyanja y'etanganyika umwarimu arababwira ngo munnabe mureke tujye kuri iyo nyanja abaye badusengera umubwire akamubwira barengera bagenda bajya ku nyanja bahamagara yesu bamubwira ngo tuzi gusabana byose kandi ntawe waramenya umugambi wawe kandi iyo umuzana uyu mugabo turamukeneye uwo mwanya aboneka umuyaga w'ikuramaho umuyaga winjira mu nyanja inyanja irahindagana inyanja irahindagana ukabasuka mu nyanja niyo mazi atangira kurema imisozi umusozi w'amazi uraza wisuka ku nkombe ngo wisuke ku nkombe basangamo abapfunyika bakize bahambiriyemo wa mugabo nebasanga akantu kebasibiramu imana irababwira ngo kuva n'uyu munsi umugabo ndagukijije mukama n'agamba tukuva mu bwabo bw'obusabulo mulongoza uba nkubwire tugiye gusenga imana tugenda kusaba imana yacu katonda waffe ishoboye ibintu bingahe asobola bingi ishoboye ibintu bingahe ibyawe yabishobora abisobola niba nabishoboye abisobolera ddala cyananira imana olikuza kwema mu gihe cyashyizweho ekiseera kiteeka kugira ngo dusenge imana tusaba ariko
muri 2020 ariko muri uku gusenga rero gusaba zamura ibyiringiro imusaba uhure na Yesu ushimane Yesu uhure na Yesu ushimane Yesu ntabwo tsenga uyibuka tusaba tugiye gusenga Imana yenda gusaba tugiye kwigira ubushobozi hano ugenda kwegayira umusumba asengere atusabire ariko arimo araza naye bari kujya kugira ngo wongere uzamure ibyiringiro usabodemo esubi ubwire Yesu ugambe Yesu umubwire ngo uyu munsi ugambe torware ashaka duhurege nawe yagana tusimane ashaka duhurege nawe yagana tusimane ntabwo wahura na Yesu umusigara uko wari uri uza kusimana Yesu unosigara cyecuru wa mugabo wari umaze imyaka 38 umusore yari amaze imyaka 38 aho bahuriye ku kidiba bayamusanga ku kidiba yaramubwiye ngo ikorera uburiri bwawe utaha tuwetutemiriye wegogoro ntabwo ikibazo ari imyaka umaze yakisubiza ntabwo ikibazo ari ubuzima uhagaze Yesu namara guhura nawe Yesu amara gusiga byose arabihindura kuba bishya Yesu ajyacukusha kurusha umusenyi Imana Mana ya Abrahamu na Isaka na Yakobo uri Imana ishobora byose ugatunganyiriza byonna uri Imana y'inyamaboko ugatunganyiriza imikono uri umugizi mwiza uri umugasongorone uri umutabazi w'abagutabazi uri umuryango w'abakoko wagira wireta abantu wiraganga abantu wireta abami wiraganga abantu wireta abatani wiraganga abagabo wireta wema uguti wireta abahanuzi wireta abatwaro wireta ibikomangoma urwanda itera n'urugosi bikuru umwami w'ikomeye kaganagari umunsi yatubonaga tuyitabira umuriro yahinze umushyitsi aragize atanga itegeko ingamba ntayindi mana ingamba gusenga muri babuloni uretse imana y'abagabo batatu imirimo yawe yagaragara igihe kimwe mugambi wawe Nikodemo arakubona mugirana ikiganiro uwo mugabo Nikodemo umuntu utangewe n'amazi ntabwarwa n'umwuka n'uwo ntabwarwa n'ubwami bw'Imana Nikodemo udahuye umutima we ubugingo bwe umubiri we byarahindutse uwe n'abo babyeyi uwe n'abo bapapa uwe n'abo basore uwe n'abo bakobwa uwe n'abashumba uwe n'abahanuzi uwe n'abanyamasengesho uwe n'abaririmbyi uwe n'abana bato uwe n'abanyatora uwe nabo uganire natwe uvugane natwe kandi abarwayi bakize abasonga bahabwe abafite ingamba barangiza intambara bari baranguye bongera babyuke barabazima n'umwana wacu Yesu Kristo n'abana natwe udukenye imbaraga zawe zitugaragare mu izina rya Yesu Kristo bayinjarinde babonekera abantu bakwirindiraga bari baciye ku musozi witwaga amahoro yabaga bamufite bamukuza mu birenge reka umuntu wese barabaye batanu yaba akomeye yaba yoroheje ahuye nawe yaba arwaye yaba ari muzima ahuye nawe yaba afite ingendo yaba ananiwe ahuye nawe ubuzima bw'izina rya Kristo